Mu Rwanda. Igitondo cyiza mwese mudukurikiye kuri Comeka TV. Uyu ni umwanya w'amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda. Mugiye kubana nanjye BOT muri aya makuru. Mbahaye ikaze mwese ku murongo mugari wa YouTube. Niba utarakanda subscribe, manzu bikurikirane tuzi tubana mu makuru agezweho. Ubu inkuru iri kuvuga mu Rwanda ni iy'ibiciro bikomeye cyane ku bijyanye na essence, byaje kugera ku rundi rwego, bikaza no kurangira byafegitse cyangwa se bigize ingaruka ku ngendo zijya mu duce dutandukanye tw'igihugu cy'u Rwanda. Ibi byabaye ubwo hasohowe itangazo rivuga ko ibiciro by'ingendo byiyongeyeho amafaranga menshi cyane. Noneho abaturage bakimara kubona iri tangazo, bahise bamwe batekereza byinshi cyane bitandukanye, bavuga ko ubuzima bugiye kugorana muri iki gihugu cy'u Rwanda. Ni mu gihe bamwe bari bari mu turere dutandukanye babonye iri tangazo risohotse, bavuga ko rwose kuva mu karere ujya mu kandi bigiye kuba ikibazo kigoranye, kuko bamwe batangiye gutangaza ko nta muntu watekereza kuva mu karere arimo kugira ngo ajye mu kandi karere. Ni mu gihe abandi banyeshuri bari baratashye mu rugo bo batangiye gutangaza bavuga ko batazasubira ku ishuri kubera uburyo ingendo ziyongeyeho amafaranga menshi cyane. Abandi bati: "Si ubu ibiciro by'ingendo ko byatumbagiye kuri uru rwego biri guterwa n'iki?" Abenshi bati: "Kubera iriya ntambara ya Irani igeze ku rundi rwego, buriya ibikomoka kuri peteroli, harimo essence, harimo n'ibindi bicanwa byose byiyongereye, niyo mpamvu essence yahenze ku masoko, bigatuma buriza n'ibiciro ku ngendo zitandukanye." Wowe aho uri urumva bimeze bite, ko abandi bari kuvuga bati: "Ubu nta kuva mu karere turimo twerekeza ahandi," ati ni ukugabanya ingendo tukareba uburyo ki twaguma ahantu turi, kuko ibintu ku masoko birakomeye cyane kandi byagorana kugira ngo ufate amafaranga yawe uyakube kabiri ugereranyije n'urugendo wakoraga essence itarurira? Ibi byabaye ku munsi w'ejo ubwo hasohowe itangazo rivuga ko essence yahenze cyane, ndetse ko n'ingendo guhera ku wa mbere ziratangira gukurikizwa bitewe n'ibiciro basizeho. Ibi ni bimwe mu bitekerezo bya bamwe na bamwe batangaje nyuma yo kubona iri tangazo rivuga ku bijyanye na essence ndetse n'ibijyanye n'ingendo. Ndabashimiye cyane mwese mwadukurikiye ku murongo mugari wa YouTube Comeka TV tuza.